bose mwiriwe twiriwe ariko ntago dufasha imbabari we nyine narinje ako kazi mukampereze nimba gahari akazi ko karahari mwakampereze ko gupfubura ngo iki mfite ibicecuru 16 bifite ibiro bike n'ijana ndakwiyamye mada musore boss nawe wacu wapfuye gutya naba madamu da ibere riri tarifite ariko ni rito niba kuba bikunaniye inzira yakuzanye n'umuharuro wataha none nsubire ubu ufite ibiri ijana yitwa Claudine uramujyaho ntawe ujyaho ari mufite 85 ko kansiri urahita monde uretse aburi kumbwira na Devota ufite ibiro 13 nanze kumujyaho none uri kumbwira kansiri naje mpamagara icya Roza kibwire ko Gasongo ashobora kwipevera mama yangu ese Gasongo kuri yareshya ko wasanga na Muyomba ari kareshya yego oya Roza ntugire ikibazo wana Gasongo avuye hano ariko mbonye yikunguse sinzi ikibazo gihari Erega nawe ubyibushye nk'udatekereza by'amafaranga byo ntabwo twigeze tubivugana da ntabwo twigeze tubivugana kwahise yikungura uratanga 100 Jesus is Lord niba ari uko nahita njya kumureba da funka sawa ese komisiyo ya 7 ntibonetse kuva nuko wikubisemo udukoti twa danje ni ukuvuga ngo gutya nimba udashaka akazi umbwire nshaka abandi sibyo nubwiye ko nshaka akazi ariko sinigeze nkubwira ko nshaka kari Gasongo mu by'ukuri ntabwo yigeze umbwira akazi ushaka kari ariko nanjye nakubwiye ko mfite akazi ko gupfubura ngira ngo navuye hari atatemeranyije ko nagakora dore uranashonje nyamuneka ushaka wafata akazi Rwaga ako kazi ko nakaza ntaramenya n'umushahara wabwiye umushahara ko wenda ushobora kungurura ukareba ukuntu nagakora umushahara ntabwo ari ugukurura nyamuneka ahubwo umwana wawe Rugwiro ni ukwigisha isomo ukamenya kujya gukora akazi asubundi kari akazi kavunanye he ujya kuvuga batarabona cyangwa ujya kubona bataravuga wese n'icyo wakuyemo uri kunshishikariza kukajyamo Gasongo rero reka nkubwire mwana wanjye cyagiye wavuye mu rugo mpita mpamagara Rose nkimuhamagara ambwira ko yumva ashyushye ashaka umusore wayimukorera fresh ubwo rero nahisemo kuguhamagara kanye mbuto bishaka umbwire mpamagare bakiya babikore babikore da use nanjye nkwihindutse wajya kureba bakiya kandi wibuke ko bari gukora muri Kongo bari gukora bararayo ntabwo bari gutaha wambwira umushahara uri mwako kazi numva nimba ndi bwagakore numva nimba kazantunga igihe cyose nzaberaho paka mpenutse nyana yimwe gira vuba kandi njyemba ndi no kwihuta cyakoze wabura no kuba uri kwihuta pe wakabaye warihuse ukivuka ukareba ko wareshya nanjye ariko reba ukureye gusa uri kwihuta ujya kuri ikigoryi we nimba udashaka akazi mwana mbwira ndi kurarana ibikobwa 5 Roza namushyira akabo wa 6 abonye afite umuswagyojo mwiza ada kubahane nimvira ukuntu uri kwisaza ariko Rwaga urubizi ko mbishaka aka kanya nahita nguhinduka nkareba ayo mafaranga uri kwivugisha ku komisiyo nimba uyabona Gasongo aka gasazi urakabonye urimo satani ni ukuvuga ngo Roza ntago yakemera ko muryamana kuko umuntu kuri guturuka dala bush ni mawazo pe byemera ese ubwo dupfuye cyakoze Gasongo bayivuze ukuri pe inshuti ni umutwaro abona niko guhimba naho tukagira ngo niwe inshuti yanjye yonyine ngira bakiya wibuke ko bahari bagasongo wibuke ko bahari ubwo bari muri Kongo ariko nabahamagara dore amafaranga aracyuye urabera ikigoryi bakiya bari muri Kongo nshimye kubivuze wibagiwe ko bari gukora bararaho batari gukora bataha urabakura hese amafaranga bari guhembwa ku cyumweru wowe ushaka bayahembwe ku munsi umwe urumva bakemera
akoze ukureshya uri n'urusazi pe urumva bayanga icyumweru cyose ari gukoboka ariko agiye kuyakorera umunsi umwe ase mwana uretse kugorana wakemeye akazi kweli reka nemere ko ndi umusazi noneho ko ndi umusazi nje niyo serivisi yo kuba nagukorera akazi we kakunaniye kubera iki nese nk'ubushaka iki ariko hari ubizi ko ukuntu uri kunyifatisha aribyo byonyine byatuma ntemera ako kazi basi ngiye guhamagara no menyo imbere menyo imbere se yakora iki kari akazi wari ushaka kumpereza mbere yako nari mfite ubundi buzima nari mbayemo cyangwa kandi kazi nari ndi gukora kubisubiramo rero ntacyo byaba bintwaye ikintu cyambabaza ni kimwe ubundi wowe kugira ngo hari ikibazo ngufiteho uriya mwana wawe wabyaye imburagihe ntunde ikibazo none se ubu ngubu Orpheline ya mwadobose ntabwo iri kumurera neza ningira ubushobozi bwo kumutunga nzajya kumureba cyakoze gasongo sinkubeshye pe muhora kiye Claudine yabivuze ukuri ngo abantu bagufi bibikuri kibatana no kwivumbagura no gufunga imitwe gasongo uretse gufunga uwo mutwe tugakorana wabiki kanyemuye nyana yimbwa umaze kunyita igikuri ngo ngiye dukorane yakura umunwa mu mabyi ako kazi genda ukikorera gasongo uzi ko harimo komisiyo y'ibihumbi 7 ariko pfaka we karindwe mu What Jesus kuvuga ngo ndi kurarana ibikobwa 5 Roza bawe wa gatandatu muswagiye genda umena game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.